Ubwo baramureze, baramushinja, baramureba, aravuga ati: "Uyu nta cyaha afite." Noneho havaho umutipe umwe rero ati: "Ariko njye ndabizi neza, izo mu mudugudu tuzirya ku cyumweru." Rero harimo giti mu jisho wibera ghetto, ati: "Ariko twe muri ghetto tuzirya buri munsi." Ubwo ngubwo rero nta nubwo yabeshyaga, byo yari afite eshatu zose, dore ko n'iyi mibare nayo yari irimo. Ubwo rero kandi abajije asanga ngo bayishyura 50,000 byose ra. Erega ariko rero reka igure 50,000, ziriya mbabura zirahenze cyane. Dore yuko zabashije no kwitabira amarushanwa mu rwego rw'akarere. Kandi erega no muri Maroc barabihamya, dore yuko twamuritseho ibintu by'abakobwa. Twamuritseyo da, twamuritseyo rwose. Tukimurikayo dusanga wuzuyemo ibiyobyabwenge cyane, sakanyanga urumogi n'ibindi byose. Ako kanya polisi irabipakira ngo bajye kubitwika. Bayipakuruye, buri wese akamuhereza igikarito, apfundura asangamo positive, apfundura asangamo positive. Rero uko nguko nyine. Komeza kwa Presipo. Reka twumve, reka twumve, komeza man. Ubwo rero harimo umutipe w'inkwakuzi agifata iya mbere ahita yirukanka, dore ko Bruce yongoza abaragiye abasohokanye inkumi muri nyenyeri. Bageze nyenyeri rero, nyirabwije irasenga, bose buzura umwuka. Buzuye umwuka, pasiteri ati: "Muhaguruke turirimbe." Amaze kuririmba rero indirimbo yubahiriza igihugu, kanya parade biratangiye. Rero ngo itangire, Hitler ati: "Parade." Abandi bati: "Hano." Akibivuga ingofero biraguye, iragwa uko yakaguye, iragwa, iragwa, iragwa hose, yahindura ibyondo. Uko abakozi n'abanyeshuri bose bakabinyereramo, bose babyituramo.